ndabasuje abakurikiye televiziyo y'u Rwanda baha ikaze mu kiganiro Islam mu iterambere. Muri uyu mwanya tukaba tugiye kuganira bimaze iminsi bivugwa hirya no hino mu bitangazamakuru bijyanye n'amakuru asebya intumwa cyangwa se amashusho n'imvugo byasohotse bisebya imyemerere y'idini rya Islam, by'umwihariko intumwa y'Imana Muhammadi, Imana imuha amahoro n'imigisha. Ese mu bihe nk'ibi ngibi abayisilamu bakwiye kwitwara gute? Niki kibayobora? Niki bakwiye kugenderaho? Aha rero twagaruka ku mashusho yagiye asohoka hirya no hino mu bitangazamakuru, imyigaragambyo yagiye iba hirya no hino isebya intumwa y'Imana. Un vendredi sous tension dans le monde musulman, journée hebdomadaire de prière, ce jour pourrait bien se transformer en journée de manifestation contre le film islamophobe américain et les caricatures françaises de Mahomet. De blasphème. Un vendredi sous tension dans le monde musulman, journée hebdomadaire de prière, ce jour pourrait bien se transformer en journée de manifestation contre le film islamophobe américain et les caricatures françaises de Mahomet. De blasphème, coup sur coup, beaucoup de musulmans radicaux dans le monde. Qui ont entraîné cette semaine des violences dirigées contre les représentations diplomatiques américaines et françaises. Le gouvernement américain doit prendre ses distances avec le film Innocence of Muslims, a acheté des pages de publicité à la télé pakistanaise et fait diffuser ses spots. Mais cela suffira-t-il à calmer une colère attisée non plus cette semaine par les caricatures du prophète diffusées par un journal français? Les Français de Tunisie, par exemple, sont inquiets. Voici le message de cet expatrié. Qu'est-ce que vous avez envie de dire aux rédacteurs chefs de Charlie? Je suis désolée, mais pourquoi? Toi, tu es chez toi, tranquillement, il ne t'arrivera rien. Mais nous, on est là, nous, en Tunisie, dans tous les Français qui vivent dans 8, 7 ans, aujourd'hui. Menacé, ciblé. Paris a ordonné la fermeture aujourd'hui des ambassades, consulats et écoles françaises dans une vingtaine de pays musulmans. Depuis 10 jours, plus de 30 personnes sont mortes dans des manifestations dirigées contre le film américain. Nyuma y'ayo mashusho, twagira ngo noneho tuganire mu buryo bwimbitse. Nta gihe intumwa y'Imana itigeze itotezwa, nta gihe intumwa y'Imana itigeze itukwa. Ariko se mu bihe nk'ibi ngibi, abayisilamu baba bakwiye kwitwara gute? Ni akahe gaciro intumwa y'Imana ifite mu idini rya Islam? Mu gusubiza ibi bibazo, tukaba twatumiye impuguke mu nyigisho z'idini rya Islam, Sheikh Idrissa Uwamungu, ngira ngo benshi muramumenyereye muri iki kiganiro. Niba ugiye kudufasha gusobanukirwa by'umwihariko agaciro intumwa ifite mu idini rya Islam. Kubera ko ibi byose abarimo kubikora, abigaragambya, bose barashingira ku gaciro iyo ntumwa ifite mu idini rya Islam. Ese Shehe, aka gaciro intumwa ifite kaba ari akahe? Murakoze. Banje gusuhuza bakurikiye Televiziyo y'u Rwanda. Nanashimira Televiziyo y'u Rwanda kuba igerageza kugira ngo itange nk'uyu mwanya wo kugira ngo abakeneye ibisobanuro bigenda bivugwa cyangwa se ku bikorwa hirya no hino ku bijyanye n'idini ya Isilamu bashobore kuba babona ibyo bisobanuro. Nk'uko bivuga rero, agaciro intumwa y'Imana Muhammadi ifite mu idini ya Isilamu ni agaciro katoroshye. Ubundi hari agaciro ka mbere gakomeye gahabwa Imana, hanyuma agaciro nyuma yo kugaha Imana ubwo tugaha nanone abo cyangwa si ibyo Imana yahaye agaciro. Akaba ari nayo mpamvu ibyo byose ari Imana, ari intumwa, ari igitabo, kuvuga Korani, ibyo bifite agaciro gahambaye ntibiba bishoboye kuba byakwiganwa n'uwo ari we wese. Bivuga ko nta yindi Mana ishobora kubaho iyo twebwe dusenga nka Allah. Nubwo haboneka abandi cyangwa izindi zitwa Imana, izo ziba ziri mu rwego rwo kwitwa Ilahu, nko kuvuga ngo Imana cyangwa Nyagasani, ariko Imana nyirizina, Imana rurema, twe dufata ko ari Allahu, nta yindi Mana ibaho uretse iyo gusa. Hanyuma noneho wareba ugasanga
niba Imana ariyo ifite agaciro mbere y'ibindi byose, ubwo budahangarwa irabwihariye, nta wundi cyangwa se ikindi kiremwa gishobora kumera nkayo. Ni naho Imana ivuga muri Korani, walam yakun lahu kufuwan ahad, nta n'iki isa nacyo mu byo yaremye. Bivuga ko umuntu ntashobora kwisanisha n'Imana, yewe n'ikindi kiremwa icyo ari cyo cyose ntushobora kugishyira hariya ngo ugisanishe n'Imana. Hamwe n'uko hari abashobora kuba bafata ibiremwa bakabyita imana zabo, ariko ibyo ntibitinda kugaragara ko biteza ibibazo, kuko umuntu niba afashe inka akayita imana, undi nafata inka akayibaga, ni ukuvuga ashaka inyama kuko azi ko zitazira mu byo yemera, aha wa wundi arabona ko imana yabo cyangwa se imana zabo zasagariwe. Ibyo bitera ibibazo kuko wafashe utagombaga kuba yakwiganwa ngo yigane. Twahita twihuta tukaza noneho ku ngingo ya kabiri, ariyo intumwa. Intumwa rero burya no mu Banyarwanda baravuga ngo intumwa ingana uwayitumye. Ni ukuvuga ngo intumwa niba iturutse ku Mana, Imana ifite ubwo budahangarwa, ntabwo iyo ntumwa yo yaza ngo isuzugurike cyangwa ijye munsi y'ibyo abantu babona ko bashobora gusuzugura. Akaba ariyo mpamvu intumwa zose tutavuze ngo ni intumwa Muhammad gusa, ahubwo intumwa zose. Kuko muri Korani batubwira 25 ku mazina, ariko intumwa zaje n'abahanuzi bari benshi n'intumwa ari nyinshi. Ibyo bigahita bituganisha ko niba intumwa zaratugaragarijwe kandi tugategekwa kuzemera, kuko mu myemerere yacu ntiyaba yuzuye utemeye intumwa. Bityo izo ntumwa uko zingana zose zifite ubudahangarwa, nta ushobora kwisanisha nazo cyangwa se ngo yigereranye nazo. Akaba ari nayo mpamvu nyamukuru usanga abayisilamu babandarara ko intumwa mu mikino ikinwa nk'amateatre cyangwa se ikinamico, ntabwo intumwa ishobora gutunguka ngo ize uwo ari we wese yisanishije nayo ngo agiye gukora ibyo iyo ntumwa yakoze. Ahubwo iyo harimo aho iri buvuge, ubwo hagira ujya inyuma akaba ijwi gusa akaba ari ryo rizi intumwa y'Imana kanaka iravuga iti, noneho akavuga ibyo yavuze, ibindi bigakomeza, ariko intumwa ntigaragara. Turaza kubona impamvu izo ntumwa zitagenda zigaragara, haba muri ayo mashusho yewe, haba no muri iyo mikino yindi itandukanye. Kabone niyo waba ugaragaza ibyiza, byaba byiza, kuko hari abashobora kuvuga bati ibi biraterwa n'uko wenda abagaragaje ayo mashusho bagaragaza mu buryo bubi. Oya, bibe byiza bibe bibi, ntabwo byemewe ko intumwa igaragazwa muri ubwo buryo bwo kuba yagira uwisanisha nayo cyangwa uyigereranya nayo. Noneho ahangaha niba itakwisanishwa n'uwo ari we wese, ndavuga intumwa iyo ngiyo Muhammadi n'izindi zose uko zakabaye, ntitwemera ko na Yesu yagira uwisanisha nawe, ntitwemera ko na Aburahamu yagira uwisanisha nawe, ntitwemera ko Musa yagira uwisanisha nawe. Uko zingana zose, ntabwo twemera ko hari uwakwigana ishusho ngo aze yigaragaza ko akina cyangwa agaragaza ko ari iyo ntumwa. Ni ukuvuga ko ahangaha tugereranyije n'amafilime akinwa, ni ukuvuga ko atari amafilime gusa we asebanya, nubwo yaza ari filime cyangwa se amashusho agaragaza intumwa ariko mu buryo bwiza, bishatse kuvuga ko aho ngaho nta wemerewe kuba yakwisanisha nayo, kabone nubwo yabavuga ibyiza by'iyo ntumwa. Nta numwe wemerewe kuba yakwisanisha n'intumwa. Reka duhite tunavuga impamvu. Impamvu ahangaha ikomeye ni ukuvuga ngo abanonaha bashobora kubireba bakavuga bati uriya ni umukinnyi wa filimi yakinnye kugira ngo agaragarize abantu iby'intumwa yakoze, ariko noneho twe tubizi twavaho kuko ntabwo tuzahoraho, noneho hakaza abandi bashobora kuba ari abana nonaha cyangwa se abazavuka muri ibyo bihe bindi by'ibinyejana bishobora kuzakurikiraho. Ikibazo kivuka rero ni uko ba bandi badasobanukirwa ko ari ibyo bakinaga, ahubwo bahita bafata ko ari iyo ya ntumwa koko nyirizima. Kuko intumwa zose zabayeho mu bihe abafotora n'abagaragaza amashusho batari bagira ubwo bushobozi bwo kubagaragaza. Kubw'ibyo rero ntawe twavuga ko ari we nyirizina, n'abo bakina n'ababayeho n'amafilimi yabanje. Ibi bigahita bigaruka ko dushobora kuvuga ngo hari andi mafilimi y'izindi ntumwa zakinwe, kuki zo tutarakara ngo tujyeho tuvuzire twigaragambye dukore nk'ibyo byose. Ahangaha nuko abaza bavuga ko ari bo bibanze mu gukurikiriza intumwa banazikunda cyane baba babyemeye, noneho twe
tugahakana gusa tukagaragaza ko ibyo ngibyo tutabyemera ariko tutabishyizemo imbaraga ku buryo bishobora kuba twavuga ngo nibabireke kuko n'ubundi baba bayoboka iyo ntumwa banayemera noneho rero ugasanga ingero ni nyinshi nk'ubu dufashe urugero rwa Musa ari we Moise cyangwa Moses cyangwa Musa abangaba hari amafilimi menshi bakina ugasanga barakina ari Musa ugasanga hari Musa w'umwirabura Musa w'umuzungu Musa w'umwindoneziya ni ukuvuga ahangaha ugasanga abantu bashobora kuba bakwibaza baturiya Musa ni uwe noneho ukaza kureba nyuma y'igihe wa Musa akina iriya filimi ariko si wuba ari Musa noneho imyitwarire y'abantu baba bakimufata nk'aho ari we koko nyirizina akora ibyaha babyitirira iyo ntumwa akora ibibi babyitirira iyo ntumwa noneho urugero rundi dufate nka filimi uwakinnye ino filimi ya Yesu Yesu ni intumwa ariko noneho uwayikinnye byagezeho ishusho ye ihita ifatwa nk'aho ari we ku buryo umuntu ashobora kwinjira mu nzu w'umukristo nyawe yagera imbere y'iriya shusho agakora ikimenyetso cy'umusaraba bivuga yuko ahangaha yamaze kuva mu rwego rw'umukinnyi wa filimi yagiye mu rwego rwo guhagararira ya ntumwa nk'aho ari yo kandi aracyahari aracyakina n'amafilimi aracyafite ubuzima bwe busanzwe ibi ngibi rero bikaba bigaragaza ko n'ibigirwamana byasenzwe mu bihe bibi byose twanyuzemo ni ukuvuga ngo bari abantu hari nk'ibigirwamana itangira ryo gusenga ibigirwamana hari ibigirwamana bitanu bashyizeho ibyo bigirwamana tubibona muri Korani hari Wada Yahuka Yahutha Suwa abo ngabo ni ibigirwamana byagiyeho atari ukuvuga ngo bigiyeho hari ibigirwamana kuko hari icyo byakoze ahubwo hari abantu babayeho babayeho baba abantu beza babaye abantu beza barapfa bapfuye abandi baravuga bati kugira ngo tutazabibagirwa twashyizeho ibizajya bitwibutsa aba bantu bakora amashusho yabo yabazazahora asa nkabo aha bakora amashusho yabo bayashyira hariya bakabaha agaciro bakabubaha kubavuga bati bariya bari abantu beza ariko abo baje kugeraho barashira abari bazi impamvu noneho haje abandi bo baravuga batabase ko kuri bacu bubahaga ibi barabisengaga barabyemeraga ko byari bifite icyo bibamariye bityo bava mu rwego rwo kubaha bajya mu rwego rwo gusenga aha rero ni ikintu gikomeye cyane abantu bagombye kumva intumwa ntigomba gushushanywa n'uwo ari we wese cyangwa kwigereranya nayo noneho tugahita tugaruka ku biri kuba muri iki gihe ibiri kuba muri iki gihe ni ukuvuga ngo abantu abayisilamu muri rusange ni ikibazo cyo kumva ngo intumwa bemera intumwa ifite ubudahangarwa intumwa ifite agaciro imbere yabo yo gusuzugurwa kugaragazwa mu buryo badashaka ko yanagaragaramo byaba byiza cyangwa byaba bibi noneho byarangiza abantu ni ngombwa ko bagaragaza ko bahari kandi babyanga ariko noneho uburyo babigaragazamo uburyo babigaragazamo n'ubuhe bivuga ko kuba wemera Imana ukemera iyo ntumwa intumwa ikagutegeka kuba utagira ubusagarira n'uwo wica n'uwuhohotera hanyuma hagira ikiba wowe ahubwo ukagaragaza ko warakaye uburakari bukagutera gukora cya cyaha aha tuba tugiye noneho kuri wa murongo wo muri Korani Imana ivuge ngo wala tadfasaji abisaji ntuzituri nabi indi nabi cyangwa ntuzakuzeho ikibi ikindi kibi aha noneho rero idfa billati hiya ahsan ahubwo ikibi uzagikuzeho icyiza fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyyun hamim kugeza ubwo wa wundi wari umwanzi wawe kabuhariwe azavamo inshuti yawe magara urumva uyu murongo uburyo utunganyije ni ukuvuga ngo hari ikibi kigaragaye hari ukosheje hari ukoze ikosa ryo gufata intumwa ayikoze mu buryo bwa filimi cyangwa se arayishushanyije wowe uhagurutse wagombye guhagurukana no murongo ni uguhagurukana no murongo ujya kugaragaza ko hari ikibi cyabaye ariko ntugikuzaho ikindi kibi ahubwo uragikuzaho icyiza icyiza rero bikaza muri iyi nzira muri izi nzira ebyiri inzira ya mbere ukoze filimi cyangwa ushushanyije afite intego byanze bikunze afite icyo ashaka kugeraho intego afite nk'ubu turahita dufata ino filimi tuvuge tuti uyu wayikoze afite intego intego yayo rero icya mbere ni uko ashaka kugira ngo asenye ubusilamu gusenya ubusilamu si ukubusenya mu yindi nzira ahubwo ni ukuvuga ngo abasilamu bwabo baze basubiranemo cyangwa se baze
uwari ufite roho umutima udakomeye mu busilamu avuga ati uyu ni we wa Muhammad batwigisha hanyuma aba bivuyemo bityo abasenye iki ubusilamu ikindi intego ya kabiri nuko tandukanya cyangwa se kuvuga ngo ateranye abatari abayisilamu n'abayisilamu mu buryo bwo kuvuga ngo uwakoze filimi ni umukirisitu bivuge gutyo noneho hanyuma wa musilamu warakaye aragiye kuko uyu nguye fuhuje n'uyu bwene gihugu aramwisha bivuga ngo abasigaye baravuga bati uyu mukirisitu yakoze filimi umwisilamu yica undi mukirisitu kubera ko atari umwisilamu hanyuma nanjye uwo mbona utari umwisilamu ibyo bigaba bibaye muri Amerika bishe umunyamerika muri Libya baraje noneho umukirisitu uri mu Rwanda agahita yumva kuriya wishwe muri Libya yishwe kubera ubukirisitu bwe noneho nanjye yambona nambaye ikanzu agahita avuga ati twatewe ahasigaye nawe akanyica urumva ikibazo kigiye kubamo nuko agiye guteza ibibazo hagati y'imyemerere itandukanye aha bikaba ari nayo mpamvu abantu bakagombye kwitonda bakabanza bakareba intego y'uyu nguyu bakamenya intego ye noneho rero iyo urwanya uyu ukora iki umubuza kugera kuri za ntego ze wamara kumubuza kugera kuri za ntego ze hakaza igice cya kabiri niki cyakorwa kugira ngo bitazasubira bitazongera aha noneho rero ukaza ukareba hari igitabo cyanditswe na Salman Rushdie amaze kucyandika abantu barigaragambije ariko igitabo kigumaho haza ikibazo cyo kuvuga ngo muri Iraq muri gereza zaho abasirikare ba Amerika banyaye kuri Korowani barigaragambya icyo kibazo nticyakemuka haza umupasteri wo kuwari watangaje muri Amerika ko azatwika Korowani ku mugaragaro barigaragambya icyo kibazo nticyarangira haje nyuma yaho haza kuvuga ngo haje filimi haza karikatiri bwa bu katuni bashushanyije mu Budage ndetse no muri Grece hariya muri Yonan aho barabishushanyije barigaragambije ntibyarangira hanyuma haje filimi nyuma yaho irakinwe hasohotse agace kamwe barigaragambije ubwo uko bigaragambya harabapfa hirya no hino noneho ikibazo kikaba kikavuga ngo ese hakemutse iki niba ari ikibazo gikemutse ni umuti ufatika utazatuma hari ikindi cyongera kubaho aha noneho rero iyi nzira kavuga ngo niba uhagurutse wagombye guhaguruka ku buryo ukosora ibitazongera kongera gusubira ukundi aho ngaho rero ni naho hagaruka nyine abayisilamu ni ubuhe buryo bakoresha kugira ngo iki kintu cye gusubira cyangwa se bagira imbaraga zo guhangana n'ibi bibazo birimo kuza ari ibisenya idini yabo ari ibisenya imyemerere yabo kugira ngo babikemure mu mahoro ahubwo noneho batanyuranyije n'ibyo intumwa y'Imana yatwigishije n'ibyo Korani twemera igenderaho uburyo burahari kuko sibwo bwa mbere intumwa yaratotejwe intumwa yaratutswe ihari itukwa bayita umusazi bayita amazina atandukanye bayita ko ari umusizi bayita ko ari uwahanzweho bayita ko ari uwarozwe no kuvuga amagambo menshi bitewe n'ibyo ari kwigisha noneho rero haje umuntu azasanga intumwa y'Imana n'abasangirangendo bayo ari kuyibigisha arangije avuga igisigo kigamije gutuka Imana n'intumwa ndetse n'idini ya Islam arangi abasangirangendo bararakara bashaka guhita bahaguruka bamufatira aho ngaho arangije intumwa irababwira iti oye mureke abanza avuga ibyo avuga birangire aravuga igisigo cye kirangiye intumwa y'Imana itoranya umwe nanone mu bayisilamu bari aho w'umusizi witwaga Hassan ibn Thabit iramubwira iti musubize no kuvuga ahangaha harimo inyigisho zikomeye cyane uyu ntakubizwe kubera iki kuko burya umwanzi intwara zanye niyo ukoresha nawe mu gusenya cyangwa se mu kumurwanya no kuvuga uzanye amagambo asubizwa andi magambo amusobanurira namwereka uburyo agomba kwitwara kuko uwera ashubijwe arangiza abwira intumwa ati nemeye kuri intumwa y'Imana kuko ahawe ibisubizo by'ibyo atasobanukirwaga hanyuma ahita asobanukirwa kandi abandi bashakaga guhita bamukubita noneho aha nanone niba umuntu yanditse intambara uri burwane n'umwanditsi ntabwo ari ukumuhiga ngo umwice ahubwo intambara uri burwane n'umwanditsi nuko nawe ukora inyandiko ugasubiza ukagaragaza ukuri kw'ibyo wewe wemera cyangwa se ibinyoma kuba yavuze ibinyoma ukagaragaza uburyo yagaragaje ibyo binyoma bye hanyuma iyindi ntambwe ni ukuvuga ngo niba umuntu akinnye filimi
ashobora gukinwa n'indi ariko igasobanura igaragaza noneho ukuri kw'abayisilamu ibinyoma by'utari umwisilamu wagaragaje ibyo yagaragazaga kuko ibyo uko bisohoka niko bigenda bimukoza isoni bigaragaza ko ibyo yavuze bitari bishingiye ku bumenyi hanyuma ikindi nanone niba ari kurwana nubwo biba byagiye mu ntambara ntabwo uwazana intwaro wowe ntiwaza umubwira ngo have tubanze ngo twiganirire imana yaravuze iti oya kandi ashaka kukwica ni ukuvuga ha intwaro umwanzi azanye niyo ukoresha mu kumusubiza nk'uko intumwa y'imana uwazanye igisigo mutuka nawe yashatse umusubiza mu nzira z'igisigo kugira ngo amusobanurire amugaragarize ibyakorwa ibyo ari byo iyo ni inzira ya mbere inzira ya kabiri nuko abigaragambya no kugaragaza bati turahari kandi ntitubyemera ariko ntibemerewe kugira uwo basagarira n'ibyo bangiza mu byo abaturage batunze cyangwa se mu butunzi bwabo n'ubuzima bwabo kuko ibyo idini ya Isilamu ntibyemera hanyuma noneho niba bahagurutse hagombye guhaguruka nanone abamenyi bafite ubumenyi ku idini banafite n'ubumenyi mu byo uyu yakoze noneho bagashingira ku mategeko bakarega kuba uyu yasebanyije cyangwa yavuze ibitari byo mu rwego rwo kugira ngo ateranye abantu ibyo bakabigaragariza n'ibimenyetso ubwo urukiko narwo rugakurikira mu yindi nzira ni ukuvuga ngo uzashaka kugira ibyo avuga cyangwa ibyo akora azashingira ku kuri ashingire no ku mategeko kuko azi ko azakurikiranwa muri ubwo buryo ndetse azanasubizwa mu bundi buryo butandukanye aha niho hashobora kuba ari umuti ushobora gukemura ikibazo atari ukuvuga ngo kuko urareba nk'ubu filimi yarasohotse abantu barakigaragambya ariko hahise hasohoka nanone ibinyamakuru bishushanya nanone ya ntumwa mu Bufaransa bivuga ngo iyi myigaragambyo ntacyo yari yakemura kubera ko izi nzira zindi zitari zigera zikoreshwa kuko ziramutse zikoreshejwe hakagira usubiza hakagira uwandika hakagira urega akarega mu rwego rwo kugaragaza uburyo abantu batuma abandi bashyamirana ibyo bishobora kuba wa mbere wafatwaho icyaha agahanwa ibyo byatuma wa wundi ukeneye kugira icyo akora nawe ashobora kuvuga ati ibi ntago noneho bikiri ibyoroshye ahubwo umuntu agomba kwirinda akirinda kuba yagira abasebya cyangwa se abatuma bashyamirana ni naho haziramo abanyarwanda uburyo iki kibazo bakitwayemo kugira ngo hirya no hino twabashe gutembera twabashe kuganira na bamwe mu bayisilamu kugira ngo turebe uburyo babashije kwitwara muri iki kibazo nyuma basohokeye ya filime isebya imyemerere y'idini ya isilamu ndetse by'umwihariko n'intumwa y'imana Muhammad abenshi rero bagarutse ku bijyanye no kuba babashwe n'icyo gikorwa ariko nanone bagatanga inama y'uko igikwiye ari uko abantu bakwigishwa reka rero tubareke gukurikirana ibyo babashije kutugezaho ni ukuri nk'abayisilamu mu rwanda iyo sinema twayakiranye akababaro kubera ko umuntu kwihandagaza agasebya intumwa y'imana mu gihe imana yonyine yamaze guha intumwa zayo icyubahiro ndumva ari agahoma munwa burya umuti w'ikibazo ntabwo ukemurwa n'ikindi kibazo ntabwo byakagombye kuba gushyamirana ahubwo byakagombye kuba mu nzira y'ibiganiro hakaba ubwuzuzanye n'ubworoherane mu madini twebwe nk'abasilamu iki kintu cyaratubabaje cyane kuko ni ikintu cyiza kugira ngo kiduhungabanye nk'abasilamu kandi ikigaragara cyo ni uko n'ababikora bataba babanje gutekereza ingaruka zishobora kuza tubona ko abo bantu basebya intumwa ahubwo ari abantu bashaka kugira ngo isi ntikomeze kugira umutekano kuko biragaragara ko mu bihugu wenda bimwe na bimwe usibye ko muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda bitarahagera ariko turabireba ku mateleviziyo abantu barimo gupfa ibintu birimo kwangirika kubera umuntu uba watinyutse akazana ikintu nk'icyo ngicyo twebwe abayisilamu koko nk'abantu twemera intumwa y'imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam nk'abantu twemera korani biratubabaza ariko mu kutubabaza kwacu ntabwo twagenda ngo tugende tubone inzira karengane tuzirenganye gusa ubuyisilamu bwaje ari idini yo kwerekana agaciro k'umuntu bwaje ari idini ryerekana imibanire dore ko n'izina isilamu riganisha kuri salamu isilamu iganisha ku mahoro isilamu rero ihamagarira abantu amahoro ntabwo ihamagarira abantu kugira ngo bashyamirane cyangwa abantu biyahure biriya ntabwo ari uwisilamu abo tudahuje imyemerere ntabwo tugomba kubabangamira mu myemerere yabo nta nubwo nabo bakwiye kubangamira imyemerere yacu ahubwo tugomba kubana neza mu bwumvikane cyane ko intumwa y'imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam
hari ingero nyinshi zagiye zigaragara nk'aho abantu bagiye kwigisha mu mudugudu ahitwaga Taif, aho yaterwaga amabuye mu by'ukuri n'abantu. Marayika aramubonekera amubwira ati ese aba bantu tube twabaha igihano cyo kuborosaho iyi misozi. Intumwa y'Imana Muhammad SAW yaravuze ati aba bantu mu by'ukuri ibyo bakoze ntabwo babisobanukiwe, ahubwo mpamya neza ko mu migongo yabo hashobora kuzavamo abemera. N'aba ngaba barimo gusebya intumwa y'Imana Muhammad SAW, birashoboka ko mu migongo yabo hazavamo abayikunda. Icyo tugomba gukora ni ukurushaho kwigisha abantu, ntabwo ari ukuba twahangana, ahubwo hakabamo kwigisha cyane, kuko mpamya neza ko mu by'ukuri abantu kudasobanukirwa kwacu bituma abantu tugera aho dukora amakosa. Nyuma yo kumva ibyo bisobanuro rero by'abo bavandimwe, uburyo bigisha bagenzi babo kwitwara muri iki kibazo, ko ahubwo hagakwiye kubaho inyigisho atari uko ikibi cyakuzwaho ikindi kibi, ahubwo akwiye kubaho gusobanura inyigisho, hakabaho uburyo bwo kumenyekanisha intumwa indangagaciro yagenderagaho, atari ukuhutaza abantu uko wiboneye ngo nuko basebeje intumwa, ahubwo ngo abayisilamu bakabakangurirwa kumenya idini yabo, kumenya indangagaciro zabaranze. No muri urwo rwego rero twashimira Shehe Idrissa Uwamungu ku bisobanuro byiza yatugejejeho, atwereka ingamba abayisilamu bakwiye kugenderaho, ingamba abayisilamu bakwiye gukoresha mu gukemura ibibazo bishe bisebya idini yabo, ariko bikaba mu ituze no mu mahoro utabangamiye mugenzi wawe. Ni naho rero dusoresha iki kiganiro twari twabateguriye, tubashimire kuba ari badukurikiye, tunabamenyesha ko ibitekerezo byanyu mwakomeza kubyohereza kuri wa murongo wa internet twabashyiriyeho. Mukomeze kugira ibihe byiza kwa kwikiye televiziyo y'u Rwanda.